Warantengushye wowe, ejo bundi warantengushye. Nese kandi njyewe nagutengushye? Akureba ukuntu wanyihindutse, man. Reka da. Wowe wifate, man, nguhe boro, nurangiza kuzibika nibatuvumbura, nurangiza uvemo, man, uhita unazitanga. Hari ikintu utazi. Ikintu nazi? Umva ikintu nahise Wapi, man, wibwira ngo hari Umva ikintu ikintu nahise nazi? ntekereza. Rwanda. Umva ikintu Ikintu nahise. watekereza. Ngambwira ibyo bitekerezo Nahise byawe. nyivuga ni twese nibadufunga uzagemurira undi ninde? Uri kumva? Niyo mpamvu nahise mvuga ni kugira ngo nibagufunga njye mbona uko mugemurira wa kintu. Ako gatekerezo niko wakinga. Nzi ubwenge wa dagiwe. Ese man, kwanze neza kuri ikimara, ubundi ako kantu wagatekereje? Nayimenye na kabara ngo na mama uriya yari umuhanga. Buriya ngo na mama yari umuhanga mu bintu nk'ibyo ngibyo. Umva, byaze kuva nabe, kuva nkuzi, kuva nkumenye, tekereje neza pe. Wabera ushobora kuba uri gukura. Wabimenye. Ushobora kuba uri gukura pe. Ubundi twebwe ngo mu muryango w'iwacu umwana avuka azi calculation kurenza porofeseri wa kaminuza. Noneho bisobanuye ngo ntiwabibonye. Calculation. Abazi gukora imibare ku rwego rwo hejuru. Imibare niyo yitwa calculation. Ahubwo se umva akandi kantu: hari ahantu nabonye agakobwa bita Mbabazi, kandi ntabwo kararekura. Gatanga umupurisi, man, wowe. Kararekura biteye ubwoba. Ako tugiye kukabomora rero, ahubwo noneho ntabisabwa. Karirekura bya danger, mwana. Akimara kumugwa. Ariko hari ntashonje. Iki kibazo cyawe ni kinini. Uretse mbanza mubwire, wowe uramusaba, noneho nanjye kuguha, nanjye mpite magera n'ibyo wanjye. Oya, bitewe n'ukuntu wabimbwiye n'ubundi, erega rama ngiye ntaramusaba, ahubwo ikibazo ni wowe. Twagiye. Ese Ihene wakintu. Iwabo ni aha? Afite n'urutoki. Afite ihene zingana? Njyewe mupanga byose. Ibyo ari byo byose afite n'amafaranga, mwana, ugomba no kumusaba urukundo rwawe. Njyewe wakiriye, niba uri mu matungo yo. Nta kuntu wamanza imbere? Wagiye wiyamenya. Ase wagiye umanza imbere, mwana? Ese mu bintu byose wagiye wiyamenya? Ari kutureba, mwana, ari kutureba. Akoreka mbanza imbere, mwana, ya nanjye reka njye ajyayo. Waretse nkamanza imbere. Naje komeza. Mwaramutse. Uraho? Babe, how are you? Biteze. Umeze neza? Ngiye bayinyambire nawe. Se waje ukanyambira. Musuhuze cyane. Nyine umeze neza? Aha ngaha niho mu rugo? Yego. Sasa huyu ibyo biragaragara cyangwa itange. Sasa huyu Iyi ngiyo atari yananga, ntabwo ari gutekereza neza ikintu kinzanye aha. Ntabwo ndi Bivuze ko nta n'ubwonko afite butekereza neza. Igisubizo kizima yarasaze, ahandi niko bavuga. Wagenda kumbeshyira, wakira ubona nasa, ahubwo ni ukubera ko uno mukobwa Ufite ubumuga bwo mu mutwe. Oya, uno mukobwa ni mwiza, urumva? Biragaragara. Ni mwiza, ibintu bya Umva rata nkubwire, uyu nguyu aravuga ngo mutavuga, ariko nyine mu magambo makeya uyashaka afite ibitenge, ntumbaze. Nshakira iki? Mwegera nkubwire. Ase mva. Nyine unshakira. Reka wifashe. Umva nyine. Allo? Mugeze ku irembo? Nta kibazo, nimuze, karibu. Sawa. Okay. Sha, sawa. Siwani ndabona ari heza. Sawa neza. Ni heza nyine. Wese ntabwo uri kubibona ko ari heza? Cyane, just ndabona Hasa neza. bitandukanye n'iwacu. So gusa wenda si icyo cyangenzaga, Marina yimeze iminsi myinshi cyane mubona, ndamukunze. Just biri aho Ni numva igiki nanjye kiri namusoma. kukugenza? Ni igiki kiri kukugenza? Nyine urebye, hari ukuntu umuntu arakunda. Urumva? Nyine asohoye ntabwo urareba iyo bigize, oya, tutagiye kure cyane wenda. Sasa huyu Iyo iwanyu Wari watinze kubimbwira. Ibyo byakunze. Wahaye umupuri mu ntebe se? Yego sha. Eh. Nawe ushaka twigende. Dada, nanjye murakunda izi giriyade ndazisaba no kwimana. Wajya wavuye Akumiro n'indi tuye. Wajya uva mu idirishya. Intebe wa mwame. Isahani wa. Izina ryawe.